mu rugo buri munsi usaba amafaranga ko numva ashaka gupanira business nawe utangira ukure nk'abandi badamu hapfuye mama wawe mu by'ukuri rero business akora uriya mudamu we acuruza abakobwa urimo urandeba nawe uri kwireba cyane rwose umukobwa uciritse nk'agati excuse me sheri duhahira muri boutique imwe utwite Bebe nari ngukumbuye. Nanye nari ngukumbuye sheri. Ese bimeze bite? Bimeze neza n'ibisanzwe. Ibyawe na Jovia bigeze he? Sha bebe reka mubwire Jovia nubwo tubonana gutya. Ibyo usubona ni Jovia n'umwe. Ariko I'm sorry ujye umbabarira. None se sheri uzi ko ariko bijya bimbabaza. Iyo nkubonana igihe cyose mba naje kukureba no guhaye time yanjye. Warangiza ukambabaza ukagenda ukarebana nawe kandi uzi ko ngukunda dukundana mwese sheri reka mubwire ubu Jovia niwe unyishyurira iyi nzu ureba numa buri kimwe cyose sheri uko umbona gutya siko unkunda mwese ndi mayibaba wankunda basi ibintu byose mbikesha Jovia jya umbabarira ariko ndagukunda akugenguka ko nanjye gukunda kuko bimubwiza umutima iyo buri gihe mbona ugenda ujya kubona na Jovia kandi uzi ko nanjye mba mukeneye sometimes nabigenza gute ko Jovia ari we umbonera buri kimwe cyose tubyihurire ko mukunda ndagukunda ni ukuri kwimana shiri waba unyihanganiye nyita buno ntabwo umuntu se ko yarampamagaye ntacyo mwita ok sorry gatoya yahise akupfa nta kibazo hari akazi nari mfite hari umuntu wari umpamagaye tugiye kujyana mu kazi wamfasha si uko wenda ngusuzuguye I'm sorry ni byiza wari wanseka nari ngukumbuye ariko hari umuntu wari umpamagaye reka murebe tuzavugana zitaha hari ikibazo buri gihe ni ukumbwira igihe cyose utazambonera time kandi uzi ko ngukunda ndagukunda si uzi ko ngukunda ndagukunda ni ukuri kw'imana kera saa kumi n'imwe ntabwo nifuza ko ugenda hanze hanze haranduye cyane hanze harimo abana badafite imico myiza twabivuganyeho na papa wawe tubona ko guhera saa kumi n'imwe ngomba kuba uri muri uru rugo si byo saa kumi n'imwe ni strictly ugomba kuba uri mu rugo si byo ihangane ntabwo nshaka ko wangirika dore uracyari umwana mutoya ahanze aho urubyiruko rurangiritse ugomba kwirinda cyane si byo ugomba kuba saa kumi n'imwe wageze mu rugo hari aho ngiye kujya rero sigare ku rugo neza n'ingaruka turaza kongera tuganire kuri ibyo bintu si byo saa ucunga urugo neza mwana wawe bye Eric yes ma'am amukuririmbye sha meze neza nta kibazo ndakomeye ntabwo ari umubwiye niyo ukumbuye cyane cyane nanjye nayo ngukumbuye cyane noneho ubaye mwiza biri cyane usigaye ufite amafaranga menshi byose ni ibyawe
cyane. Resto. Yes. Nakamushaka gusaba. Nakamurira. Okay, urabizi ko kumuri bitekereza cyane kare urushye. Ndagari ibintu bikomeye cyane. Urabizi ko ikintu wansaba cyose nagikora. Icyo kandi uvuze iwanjye we iwanjye nitegeko. I'm sorry.
Mire boss. Mire. Do. Kwagiye kutubuga kindege. Kuzana na muziki. Usanga hari abayobozi benshi cyane. Bitamo kwigabye. Nagira gomba bwire. Ko azafata. Azaje yibagira ubuzima bwanjye. Yes boss.